dute mukurikiye ijisho TV uyu munsi ndagira ngo tuganire ku buryo ki umuntu ashobora kwikorera chapati mu rugo nziza ziryoshye kandi atagombereye kujya ahandi hantu. Icyo bigusaba rero ngira ngo murabibona, usabwa kuba ufite amata, ufite igitunguru gikase ndetse ufite bakimaya cyangwa umusemburo. Ikindi cyongeraho usabwa kuba ufite nyina urabyumva ni isukari, ifarini ndetse n'umunyu. Ngira ngo nko mubibona twatangiye, murabibona uko bimeze nyine. Nyine icyo ukora wowe, iyo ufite bira byose narangije kubabwira, wagatunguru wagakase, ufite akantu wagakatiyemo, warangiza kugakatiramo gasukamwa amata, narangije gusukamwa amata ushyiramo umunyu, warangiza gushyiramo umunyu ugashyiramo isukari cyangwa mu kimwe ukamanzamo isukari ugashyiramo umunyu. Iyo rero birangije nta kindi kiba gisigaye, ufata ya mata yawe ukayasuka mu kintu washyizemo ya farini kugira ngo ubashe guponda binoki. Rero iyo uri guponda ugenda ubikora nka buriya buryo murimo mubibona kuri ekara yanyu, urabivanga neza neza ukagomeza ukabivanga mpaka binoze. Iyo uri kubona bitari kunoga neza ugenda wongeramo amata. Kimwe yuko niyo ubikoze ukabona bigaragara ko ifarini yabayemo nkeya ugenda uyongeramo. Mbibutse yuko ari amata ntabwo uyafata ngo uyashyiremo gusa uko uba wayakuye ahantu wayaguze, ahubwo uramanza ukayateka akaba akazuyaze. Mbibutse neza yuko utanafite amata nabwo wakora capati ugashyushya amazi akaba akazuyaze, ariko nyine capati nziza za orijinali ziba zoroshye zidakomeye. Biba byiza iyo uzikoze cyangwa ukoze igipondo wifashishije amata, kuko iyo capati iba ari nziza ifite umwimerere idakomeye kandi ifite na vitamine. Ngira ngo muri kugenda mubibona. Ikindi ubusabwa kuba ufite n'amavuta, kuko ubibona ugenda ushyiraho utuvuta dukeya tukagufasha gukora igipondo cyawe kugira ngo kibe kimeze neza cyangwa kize kuba cyoroshye, noneho ugakomeza ugaponda mpaka ikinoze. Nta kindi kikubwira ko igipondo cyawe cyanoze. Iyo igipondo cyawe cyanoze kibikubwira ntabwo kiba kigifata ku ntoki. Iyo rero warangije gukora igipondo cyawe kimeze neza, nta kundi ubigenza utangira kugifata ugenda ubumva mu mbakano gatoya nk'uko muri kubona kuri screen yanyu, ukajya ugenda ugashyira hariya akantu kameze nka biye cyangwa nini cyangwa se irindazi mu kimwe ritari ryajya mu mandazi. Ngira ngo murabibona, uragenda ukagafata ukakabumba neza, urangiza kukabumba neza nk'uko muri kubibona hariya kuri ekara, warangiza ukakaraga hariya kuri kariya gafarini ugagatereka ku zindi. Niko rero ugenda ukora. Ngira ngo murabona ko twarangije gukaraga utuntu twacu tumeze nk'amandazi. Iyo rero birangije ufata agafu ukakanyanyagiza ahantu ku meza uri buze kuza gukaragira. Gukaraga rero hari agati kaba karabugenewe usabwa ufite kuba ukoresha kugira ngo ukarage. Ngira ngo murabibona turi gukaraga, ariko kano gati uramutse utagafite ikindi kintu ushobora kwifashisha ukaraga uri mu rugo, si ngombwa kuba ugafite, wakoresha ivide rya fanta. Ivide rya fanta niryo rishobora kugufasha cyangwa rishobora gusimbura kariya gati. Iri andi mavide sinda yagerageza, ariko ivide rya fanta niryo rishobora kwifashishwa mu buryo busanzwe bwa buri gihe ushobora gukora capati uramutse udafite akagati. Andi mavideo mbabiye naba mbabeshye. Ivide rya fanta uretse ko n'ubundi rinakoreshwa no mu gutera n'imisumari, sinzi impamvu badakoresha andi mavide gusa, ariko nyine ivide rya fanta manza ari komeye rikaba rifite n'umwihariko kuba rifite ibindi bintu rikora. Ngira ngo muri kubibona uko bimeze, ugenda usunika gahoro gahoro usunika mbega capati yamara kumera nk'urupapuro, ukagira ahantu uyirambika. Mukomeze murebe nyine, murebe nyine mukurikire kugira ngo mugiye mubasha kwikorera capati nziza
ziryoshye mu rugo. Ugashaka kurya capati wajya kuri butike wasanga zidahari kararutariye capati. Kandi burya guteka ni ibintu by'ibanze buri muntu wese yagakwiye kubazi atakagombereye ko hari undi muntu ubimufasha. Kabura mpamvu rero nyine ngira ngo dukurikirane isomo ubutaha tujye twikora capati mu rugo tutagombye kujya muri butike cyangwa twazibura ntibirangirira aho ngaho. Ngira ngo murabibona twarangije karaga kiba gisigaye no kugira gute no gushyira capati zacu mu kintu cyabigenewe tugiye gukoresha tuzikora ni ipanu. Iyo rero warangije kukaraga nyine nkuko mubibona wowe ufata ipanu ukayishyira ku muriro igashyuha, yarangiza gushyuha ukagabanya umuriro ushyiramo akariro gakeya. Nono iyo ushyizemo akariro gakeya capati yawe cyangwa za mpapuro zawe urazifata ukazishyira kuki ku ipanu nkuko mubibona harimo akariro gakeya karinganiye kugira ngo zitaza gushirira. Iyo rero ibyo ngibyo byarangiye ni ukuvuga ngo uragenda ukayishyiramo ukagenda uyihindura kugira ngo idashira kuko utinze kubera uburyo ki ipanu iba ishyushye bishobora gutuma ishirira. Noneho ukagenda uhindura wakuramo imwe ugashyiramo indi kugira ngo capati yawe ize kuza kuba imeze neza cyane kandi inaryoshye nyine. Ngira ngo murabibona mbibutse yuko ibintu nk'ibi ngibi ahandi hantu ushobora kubikura uretse ku Ijisho TV. Akaruma mpamvu mbabwira ngo mukore subscribe, mukore share ndetse mukandi ku kantu kameze nk'inzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho. Mbibutse yuko muyo muyifite comment cyangwa hari ikindi mukeneye twabunguraho nta kindi mukora icyo mukora mubishyira muri comment ubundi natwe nta kindi tubereho no kugira ngo tubahe ibintu mwifuza mwanagiza kubishyira muri comment tukabireba tukabisuzuma ndetse abakeneye nuko bakorerwa ibiganiro ku bundi buryo butandukanye namwe murabikora.